Ubu butaka burimo kubakwaho na kampani y'abashinwa buherereye mu mudugudu wa Rwinyange mu kagari ka Rwimbogo mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro, aho abo mu muryango wa Ngiriwo Nsanga Ruhashya Jean Baptiste barimo gutabazanya kuwa wa Perezida wa Repubulika ngo nyuma yaho basige imitungo yabo uwo bafata nk'inshuti y'umuryango witwa Musengamana Protegene, ngo kuva kuri ubwo agihabwa ubu butaka bandi berekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akabugabagabanya abaturage akagurisha bagatangira kubaka amazu y'imiturirwa. Ibyatumye hiyambazwa y'ubutabera kugira ngo babashe kurenganurwa, ngo ariko noneho iby'akandare bavuga ko baje gutungurwa n'uko ubutaka bwari busigaye ari nabwo kuri ubu burimo kumenwa ibikoresho by'ubwubatsi n'iyi kampani y'abashinwa, nabwo baje kubwubakamo ngo mu gihe iki kibazo cyari kikiri mu nkiko. 2023 nibwo icyo kibazo cyatangiye, inyandiko turazifite, twakimenyesheje akarere, twakimenyesheje umujyi wa Kigali, impapuro zose turazifite. So n'ubu rero nabwo bigeze mu nkiko, turo turaburana, ari abo bagurishije barabizi ko hafite ikibazo, kuko twabaye convocation baritabye bohereje umuroya, barabizi neza ko ahantu hafite ikibazo, bazikire kuko giteye. Twere twatunguwe no kubona ibikorwa nk'ibi ngibi bashyizemo, twagiye kubona tubona abakotiriye bashyiramo ibikorwa, tukavuga ni gute dukomeza kurengana, kandi ikibazo kizwi neza ko ubutaka buri mu manza. Twaratabaje guhera ku nzego z'ibanze, umukuru w'umudugudu arabizi, uw'akagari arabizi, uw'umurenge arabizi, nta muntu n'umwe utabizi kugera ku mujyi wa Kigali. Ibintu biri mu nkiko kuko tubona ko abo ngabo batabashije kubikemura. Turatabaza rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yaturenganura rwose. Nsengimana Protogene nawe wahagurishije. Murakeka hari ikiri inyuma yabyo? Iyo ubona utarenganurwa buri gihe wumva ko hari ikibazo. Turavuga se ni za ruswa wenda ni biki, ntawe ubizi ntawabihamya, ariko iyo tubona uwo twiyambaje wese abitererana bose barabizi guhera ku mudugudu, ku murenge, ku karere, umujyi wa Kigali, inyandiko zirahari, ariko tukumva ngo aba bantu babonye uburenganzira bwo kubaka. Ese babubonye babuhawe nande? Ku mujyi wa Kigali ubizi babonye uburenganzira bwo kubaka gute? Barabizi ko ibintu biri mu manza. So turasaba kurenganurwa kuko birababaje cyane ubutaka bwacu kubona buro bugenda kandi bugenda mu gahiri. Mukamana Anne Marie nk'umukuru w'umuryango kuri ubu uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika avuga ko yatakambiye inzego zose ndetse n'ubuyobozi bw'aka karere ka Kicukiro, ngo bakamubwira ko ubutaka buri mu rubanza ntacyo bakagombye kubukoraho. Hakibazwa icyatumye umujyi wa Kigali uha iyi kampani y'abashinwa ibyangombwa bakabemerera kubaka, kandi ubu butaka bukomye bikabayobera. Nagira ngo mufashe gutabaza abayobozi bakuru ku kibazo cy'iwacu cy'isambi iherereye muri Rwimbogo, hariya hahoze Université ya Kimu. Maze imyaka irenga 20 nandikira ubuyobozi bwo butandukanye ngo buvane umugabo ari umusirikare twasigiye iwacu akahiyandikishaho, none nkaba nabonye abashinwa n'ahari hasigaye barimo kuhubaka. Nitabaje ubuyobozi hariya ku Kicukiro, umuyobozi waho ambwira ko nta kintu yamukoraho bikiri mu rukiko, n'abashinwa nabonye bazamuye igipangu barimo bubaka. Ubwo butaka bwari busigaye butubatseho bwaguzwe na Kimu, ariko nta gikorwa cyari kirimo kugeza igihe twatangiye kubaregera. None nabonye bashyizeho ibyangombwa, abo bashinwa nababonye bari kubaka, nagerageje kubahagarikisha, ndabona ikibazo nagize gikomeye ni uko nabonye bari gukomeza kubaka, kandi narandikiye umujyi wa Kigali musaba ko babifasha kugira ngo byibura urukiko rubanze rufate icyemezo. Ku ruhande rw'umushinwa urimo kubaka muri buno butaka buherereye muri uyu mudugudu bwo mu muryango wa Ngiriwo Nsanga, we yaruciye ararumira, yanga kugira icyo adutangariza, ahubwo avuga ko tutakagombye kuhafata amashusho ngo kubera yuko ari mu mutungo we bwite. Nkundimana Sostene, umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rwimbogo, avuga ko kino kibazo bakimenyeshejwe ngo ariko ubuyobozi bwatanze icyangombwa cyo kubaka buri hejuru ye, aho yabidutangarije muri aya magambo. Aha turi ni mu mudugudu wa Rwinyange. Iki kibazo cy'umuturage rero nk'uko nanjye ndi mushya muri izi nshingano, aho nakimenyeye ni uko ku kibazo gihari kiri mu nkiko, ariko nanone umushinwa wahaguze afite ibyangombwa by'ubutaka yahawe urwego rubishinzwe,
kandi akaba afite n'icyangombwa cyo kubaka nk'uko amategeko abigena. Ubwo rero muri make ikibazo kiri mu nkiko, twebwe inzego zibanze nta kintu tuba tukirebaho. Ba uri kubaka ni kampani y'Abashinwa, ntabwo ari umuntu ku giti cye. Ndumva ibyo bagiye kubaka ntabwo namenye, ariko ntekereza ko bishoboka ko ari imiturire, kubaka amazu yo gutura, ariko ntago ninjiye muri detail ngo ndebe nyirizina icyo bagiye kubaka ariko muri iyo sansi. Aha kandi yaboneyeho no gutanga inama muba mu muryango wa Ngiriwo Nsanga Jean Baptiste barimo gutabaza. Umuryango inama twabaha nuko bakegera urwego rw'umujyi wa Kigali ushinzwe imyubakire, akarebwa icyashingiwe hatangwa ibyo byangombwa, ndetse bakaba bagomba gushyirisha ubutaka mu makimbirane niba batarabikoze, hanyuma bakabasha guhabwa ubutabera. Iki kibanza kirimo kubakwa mu gihe uyu muryango urega Musengamana Protegene ndetse n'abatujwe muri ubu butaka biteganyijwe ko ruzaburanwa tariki 20 z'ukwa 10/2022. BTN TV mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Nibaza ni mashini ikurema aba bantu kuko nibakomeza gukomeza kuriya kiracyo ejo cyo kiri bumanuke icyamanutse nta yigeze avugana na cyakiye. Nibaza ni mashini inyungu zavuyemo ni izabo, nibaza ikoresha batabura aba bantu. Iyo cooperative ntago turi kuyibona hafi ngo baduhe imbaraga nk'abantu bakora muri no kariyeri. Iyo cooperative nimba ifite imbaraga kitazana izo mashini, twebwe abantu batangiye guhera mu gitondo twananiwe. Ngiminsi ibiri rihiritse Hakuzimana Emmanuel ndetse na Habyara, abaturage barimo gushimashima n'intoki n'amasuka ndetse n'ibitiyo ngo barebe ko wabakura mu nda y'isi, nyuma y'uko baridukiwe n'igitengu giherereye mu mudugudu wa Karwa mu kagari ka Wango mu murenge wa Murambi. Ngaho bari bari mu bikorwa byo gucukura mu mabuye muri iki kirombe bakaza guheramo kibagwiriye. Ubwo BTN TV yageraga kuri kino kirombe ku isamo ya za mu gitondo, twasanze abaturage batabaye ari benshi ku munsi wabo wa kabiri. Habimana Samuel umwe mu babonye uko byabagendeke wari urimo no gucukura muri iki kirombe adutangariza kandare bahuye nako. Kwaratashye nka saa 10 kwari turimo kuzenga ibyuma, tugiye kubona tubona kirahanutse. Noneho nibwo twasohotse, nari ndi kumwe na Mujyambere duhita dusohoka, abandi nibo batabashije gusohoka. Ubwo rero tumaje kubona uko byabaye, ubwo twatangiye nimugoroba tutabura dutaha tutarabageraho. Ubwo rero twagarutse twari tuje kubataburu. Abaturage amarira yari yose ndetse n'agahinda ngo nyuma y'uko baterereranwe n'ubuyobozi bw'iyi koperative, bakavuga ko ngo mu gihe abaturage bakomeje gushakisha iyi mibiri y'aba babiri bari mu kuzimu, bafite impungenge z'uko uyu musozi wakongera ukabaridukira hagapfa batari bake. Nibaza ni mashini ikurema aba bantu kuko nibakomeza gukomeza kuriya kiracyo ejo cyo kiri bumanuke icyamanutse nta yigeze avugana na cyakiye. Nibaza ni mashini inyungu zavuyemo ni izabo, nibaza ikoresha batabura aba bantu. Ubundi njye mbona ko n'umuturage agombye kujyamo aha hantu, hagombye kuba harinzwe hakaza leta. Ubu baturage bagiyemo ndu bashyizemo iki nise n'ikiza kigongera kikaza kikicama abandi. Nibaza ni mashini inyungu zavuye maze ukoresha mu gukuramo abantu, ndabona ibi ngibi ngewe ntacyo bitanze. Iyo cooperative ntago turi kuyibona hafi ngo baduhe imbaraga nk'abantu bakora muri no kariyeri. Iyo cooperative nimba ifite imbaraga kitazana izo mashini, twebwe abantu batangiye guhera mu gitondo twananiwe, nta mbaraga dufite. Guhera nimugoroba iyo cooperative sindayibona. Iyo cooperative mu by'ukuri iyo mashini iri kuvuga iri hehe ko tutayibona ngo iduhe amakuru y'uko iyo mashini ihari? Nta mashini turi kubona, abantu twakoze twananiwe, n'ibyo bikoresho bari kuzana nta kintu biri kudufasha, ahantu ni harehare, mbese mu by'ukuri nta mbaraga dufite. Muri uwo waguyemo ni musaza wanjye, ako guhera nimugoroba nanjye agahinda cyagafite. Leta nigira icyo ikora, musaza wanjye nibura tumubone tujye kumushyingura tumurebe, nta kindi navuga. Ihangane koperative yabirengagije na naba twigeze tubona guhera nimugoroba, na n'ubu nta naba hari, ahubwo barimo kugenda bitarutse ngo abantu nibacukure. Umuntu yakuramo umuntu mpora ahantu muri kuri akuzimu ko numva ngo ari harehare, amaboko y'abantu yakuramo biriya bintu.
Babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter, ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo batangaje ko batigeze baterana n'abaturage nkaho bagize bate. Mwaramutse neza. Twihanganishije imiryango ifite ababo bagwiriwe n'ikirombe. Impanuka yabaye mu masaha y'umugoroba asatira ijoro. Muri iki gitondo ubuyobozi bwa Rulindo District bwahise bushaka imodoka yo kunganira abaturage mu gushakisha iyi mibiri. Ntabwo habayeho kubatererana. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwatangaje ibi, twarinze tuhava ku isaha y'isatanu. Iyi mashini bavuga ko bohereje nta urayica iryera keretse babaye bayohereje muri Roho Mutagatifu. Ibi byatumye twongera kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo ku murongo wa telefone. Duhamagara Mutaganda Théophile, umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, mu ijwi rya avuga ko ari mu nama araza kongera kutuvugisha. Mu nama itagatandaza kuvugisha. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bukora, cyane cyane ku bafite ibirombe nk'ibi, ngo naho ubundi mu gihe hatagize igikorwa hazapfa benshi, ngo kuko abayobozi b'ibi birombe baba bishakira inyungu ku giti cyabo. Badufashe ibira bintu bimanuka nimba bafite imbaraga zo gukora, kuko kwinjira hari ahantu ni ndakeka nayo wahigereye. Turatabaza, none se burahara n'ahantu? Turatabaza. Abantu baba bafite imbaraga tugakomeza kwinjiramo hariya se mu kuzimu. None aba mbere baragiye, none kugeza na n'ubu nta mbaraga bari gukoresha ngo tukuremo bari abantu, none se buraba bari kudufasha iki? Ku isaha sita n'iminota 25 twavuganye na Gasana Eugene, umuyobozi w'iyi koperative Kotatu Murambi, avuga ko ari mu mujyi wa Kigali ariko amaze kubona imashini ijya kunganira abaturage ngo aribwo bari bagiye kuyipakira. Ndi Kigali, mashini nagezeho ngiye kuyipakira kuri fesha. Kuba nta asiranse mufite, abakomerekeye baramutabavuza. Asiranse turayifite, ibikorwa byose turabikora bijyanye n'ubwishingizi. Amakuru mashya tuzamenya ku bijyanye n'iyi mibiri y'aba baturage bari baheze mu kuzimu muri iki kirombe, nimba hari aho bakuwemo cyangwa batarakurwamo, tukazabigaruka mu makuru ya Chata. BTN TV mu murenge wa Murambi wo mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi.